nongeye kubasuhuza inshuti bavandimwe, nongeye kubasuhuza mwebwe abakurikira ibyahishuwe Line TV. Ndashimira buri wese ukomeje gusangiza mugenzi we ibi biganiro. Ndashimira buri wese ari utwandikira mu gikari cyangwa se uduhamagara akatubwira icyo abitekerezaho. Ndamushimira. Nanone muri kumwe n'umukoranabushake Muderi Ascension. Ndasuhuza umusaza w'inshuti yanjye Karori, ubwo yimenye andusha imyaka irenga 20, kandi iyo myaka ndusha ikimbwira ko yindusha nuko umukobwa afite, umukobwa w'imfura tungana. Urumva ko ari umubyeyi wanjye. Iyo musuye ku myaka mfite buri gihe hiyongeraho 20, ntaha niyongeyeho 20. Ariko nawe yaranyongoreye ngo iyo namusuye ngagabanyukaho imyaka 20. Urumva wari umusore wahuye n'umusaza, twese tukivanga. Twigeze kujyana gusenga, ubwo tumaze gusenga bari bavuze ku cyaha cya Adamu. Dusohotse arambwira ati ariko ibingibi ndabirambiwe. Ni hehe, ubwo niko yambwiraga ati ni hehe mpuriye n'ibyaha by'Abayahudi. Uyu munsi abakurikira uko mu Rwanda iyobokamana ritera imbere cyangwa rihagaze bazakubwira yuko hari ibigezweho, icyo twita mana y'u Rwanda. Yewe hari n'abazakubwira ko abazungu baje kudutobera, bazana izo mana zabo, bazana abo bazimu babo, bazana uko kwemera kwabo kudafite aho guhuriye n'ukwemera kwacu. Nusubira mu mateka, ubwo ndacyakomeza, nusubira mu mateka y'Abayisiraheli uzabona yuko Imana ifite amazina menshi. Hari ayo y'ubwayo yiha, ariko hari n'amazina yagendaga ihabwa n'Abayisiraheli. Kubera iki? Kuko buri wese yifuza kugira Imana ye. Ubwo niba buri wese yifuza kugira Imana ye, birumvikana ko n'u Rwanda rwifuza kugira Imana yarwo. Birumvikana ko Abisiraheli bari bafite Imana yabo cyangwa se bafite Imana yabo. Birumvikana yuko abakongomani bafite Imana yabo, abo muri Lesotho bafite Imana yabo, buri gihugu y'abagereki bafite Imana yabo. Ibyo tunabisanga mu byakozwe n'intumwa. Aho wasoma cyangwa aho wajya hose, buri wese yakubwira ibyiza by'Imana ye. Aha rero ku basoma Bibiliya ndababwira ko ndi mu ba mbere bayisoma. Ntabwo mvuga ko ndi umuhanga wayo, ariko bayisoma banayikunda. Tugiye gutekereza gatoya, twibaze ku kintu duhora dusoma. Dusubize uriya musaza Karori, dusubize na bari abantu bavuga Imana y'u Rwanda, dusubize na bariya bavuga Imana ya Kongo, Imana y'Abagereki n'izindi mana. Niba umuyisiraheli avuga ko afite Imana ye, niba umuyahudi avuga ko afite Imana ye, ni iki kibuza umunyarwanda, ni iki kibuza umuntu wo muri Lesotho cyangwa mu kindi gihugu kugira Imana ye? Dutekereze gatoya, ubwo muraza kumbwira ko iyo Mana nk'uko byanditse muri Bibiliya ikunda Abayisiraheli, ari ubwoko yitoranyirije kurusha andi moko. Uyu mutego abigisha iyobokamana, ubwo abakoresha Bibiliya twawuguyemo, wo gutekereza ko Imana ikunda cyangwa yakunze Abisiraheli kurusha abandi, kandi bikaba byanditse muri Bibiliya. Nguyu umutego wa mbere utuma rimwe na rimwe tutabasha no kuba credible, cyangwa se tutabasha gusobanurira abantu urukundo, ubutabera n'ukuri kw'Imana. Iyo dusomye muri Zaburi ya 85 umurongo wa 11 baravuga impuhwe n'ubudahemuka byarahuriranye, ubutabera n'amahoro birahoberana. Impuhwe n'ubudahemuka byarahuriranye, ubutabera n'amahoro birahoberana. Iyo dusomye
mu byahishuwe tugasoma no mu gitabo cya Izayi, guhera mu mashapitire, guhera mu mitwe ya 40, Imana igaruka kenshi yongera kutwibutsa ko ari Imana imwe, ari Imana ihoraho. Mu byahishuweho batubwira ko ari Alufa na Omega, ni Imana iri ku ntangiriro no ku iherezo. Abigisha bose bazakubwira ko Imana ari urukundo. Ndumva nta muntu wigisha ikintu utashobora kukivuga. Abigisha bose bazakubwira yuko ikintu cya mbere kiranga Imana ari ubutabera bwayo. Icyo nacyo abigisha bose bazakikubwira. Bazakubwira ko ikintu kiranga Imana ari ukuri kwayo. Abigisha bose bazabikubwira. None se niba Imana ari urukundo, ni gute ifite igihugu ikunda cyangwa se ibihugu ikunda kurusha ibindi? Ese ubutabera bwayo bwaba buri hehe igihe hari abo iha urukundo abandi karubima nta n'impamvu zigaragara? Imana se yaba ari ukuri cyangwa se itwigisha ukuri gute y'ubwayo itaba mu kuri? Imana irera kuva mu ntangiriro, hagati hayo n'imbere hayo irera. Ubwo rero iyo utekereje neza, ari Abayisiraheli baguye muri umutego wo gutekereza ko Imana ibakunda kurusha abandi, ariko uyu munsi ntabwo wambwira ko ibakunda kurusha abandi n'amajenoside bahuye nayo. Ntabwo wambwira ko Imana ibakunda kurusha abandi barageze n'aho bajyanwa bunyago. Noneho kuvuga ngo ibakunda kurusha abandi kandi nta na rimwe itigeze babwira yuko ari inkozi z'ibibi, zifite ijosi rigoretse, zifite agahanga gakomeye, zifite umutima w'amabuye, nta na rimwe itayibabwiye, nta na rimwe yigeze iborohera. Muri bumbwire ngo uwikunda iramuhana. Oya, ahubwo iyo Imana ivuze yuko hari igihugu cyangwa se igihugu abantu ikunda kurusha abandi, ntago ibivuga igihugu cya Isiraheli, ibivuga abantu bari mu kuri no mu rukundo, ari nacyo Isiraheli isobanura. Ubwo nzafata umwanya uhagije wo kubibasobanurira. Ariko Imana irera, ni urukundo, ni ubutabera, ntabwo ishobora kugira umuntu n'umwe ishyira hejuru cyangwa undi mushyire hasi hatari impamvu. Impamvu ni iyihe? Ni uko uwo muntu aba ari mu rukundo, ari mu kuri. Uri mu rukundo igihugu cyose yabamo, uri mu kuri igihugu cyose yabamo, uwo muntu ari muri Isiraheli, ari mu rukundo n'ukuri kw'Imana. Ubwo rero uwo nguwo ni Imana yishimira, uwo nguwo ni Imana ikunda. Kugira ngo rero murebe ingaruka z'ibi bintu ni izihe, ni uko uyu munsi nanone hari abantu bakiri muri ubwo bwenge bwo gutekereza ko Imana ikunda Isiraheli kurusha ibindi bihugu, ko yewe no ku munsi w'imperuka kugira ngo uzabe hari amasezerano ngo agire Isiraheli agomba kubanza kuba. Muzategereze ubwo muzambwira, ariko mbaye mbabwiye yuko uramutse wumvishe neza icyo Isiraheli bivuga, wakumva ko Abayisiraheli batigeze bumva amasezerano cyangwa ibyo Imana yabasabaga, ahubwo nanavuga yuko baguye mu mutego batabizi, bagasigara bikunda, biyemera, kandi ibyo ngibyo nta bihuriye n'ingoma y'Imana. Imana rero ikunda igihugu iki n'iki kurusha ikindi, ibyo ntabwo byaba biri mu butabera. Imana ikunda idini riniri kurusha irindi, ibyo ntabwo byaba ari ubutabera. Imana ikunda kurusha undi, ibyo ntabwo byaba biri mu butabera bw'Imana. Nta kuri, nta butabera, nta rukundo, nta Mana ishobora kukwitaba cyangwa ngo ibe hafi yawe cyangwa ngo igukunde. Imana igukunda kubera iki? Kuko ufite kamere yayo, ariyo kuri, ariyo butabera, ariyo rukundo. Ibyo bintu Abisirayeli ntibigeze bayibigira, n'uyu munsi sinzi n'aba bifite. Ahubwo baguye mu mutego wo gusoma Bibiliya nabi, babona handitse Umuyisiraheli ntibamenye icyo bivuga, babona handitse Aburahamu cyangwa se ibihugu, ahanditse
amahanga ntibamenye icyo bivuga, bagwa muri uwo mutego, kandi uyu munsi natwe turacyashaka kuwugumamo. Inshuti y'Imana rero ni uwicaye wese mu rukundo. Inshuti y'Imana ninde? Ni umuntu wese wicaye mu butabera. Inshuti y'Imana ninde? Ni umuntu wicaye mu kuri. Ngabo ab'Imana ikunda, ngabo abitwa Abayisiraheli, ngabo abemewe, abanemerewe kuzicarana n'Imana. Iyo dusomye muri Matayo 7:21-23 abigarukaho neza. Yezu avuga ati, abahora bampamagara ngo nyagasani nyagasani, siko bose bazinjira mu bwami bw'ijuru, keretse abakora ibyo Data uri mu ijuru ashaka byonyine. Kuri uwo munsi benshi bazambaza bati, nyagasani nyagasani, mbese ntitwahanuye mu izina ryawe? Ese ntitwamenesheje ingabo za Satani mu izina ryawe? Mbese ntitwakoze ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Ubwo nzababwira neruye nti, sinigeze mbamenya, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibimwe. Icyo nshaka kubibutsa, ugushaka kwa Data ni iki? Ni uko twakera imbuto. Kwera imbuto ni ibikorwa by'urukundo. Ni uko twakumva ijwi rye. Kumva ijwi rye ni ukumva ukuri. Nguko gushaka kwa Data. Umuntu wese wicaye muri uko gushaka kwa Data, umuntu wese wicaye muri uko kuri kwa Data, uwo yitwa Umwisiraheli. Uwo nguwo atuye Yeruzalemu, azanatura Yeruzalemu nshya. Ariko abatekereza yuko Yeruzalemu cyangwa se Abayisiraheli hari amasezerano nayo bafite, ibyo ngibyo niteguye kubivugana nabo, nkabereka yuko harimo kubisoma nabi cyangwa se kubisoma mu mateka no mu mubiri. Uhoraho, ineza yawe iduhoreho, nk'uko amiringiro yacu ari muri wowe, kandi ukomeze nyagasani Yezu kutwihishurira uyu munsi ndetse n'igihe cyose. Mugire ibihe